104.1 Power FM. Special report. A deeper look at stories making headlines. Turabashuje mwese mukomeje gutega amatwi ijana kaje kimwe Power FM tubaye kaze mu kiganiro special report cyo kuri uyu mugoroba. Uyu munsi tugiye kuganira ku buhinzi ndumburabutaka. Ubuhinzi bwiswe regenerative agriculture akaba ruhinzi bugamije gukemura ibazo bimwe na bimwe bikomeje kugaragara mu rwego rw'ubuhinzi. Muri studio zacu turi kumwe na Claudette Imanishimwe akaba ari umukozi waturutse mu kigo cyangwa se mu muryango SNV akaba by'umwihariko anashinzwe projet cyangwa se umushinga ujyanye n'ibi by'ubuhinzi ndumbura butaka. Turi kumwe kandi na Juvenal Musine ni umuhinzi by'umwihariko akaba anakorera urugaga Imbaraga urugaga cyangwa se n'umuryango w'abahinzi mu Rwanda. Reka duhere kuri Madame Claudette Imanishimwe tubaye ikaze muri studio zacu. Ikaze. Murakoze cyane. Ngira ngo wakwegera mikoro. Murakoze cyane. Yego. Reka kandi duhe ikaze bwana Juvenal Musine muri studio zacu tubaye ikaze. Murakoze. Yego. Nabateze amatwi bose yaba bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu bari kutwumva bakoresheje urubuga rwa y.fm.rw. Mwese tubaye ikaze. Ni ikiganiro special report igiye kumara isaha tuganira ku buhinzi ndumburabutaka. By'umwihariko reka dutangire duhikaze cyangwa se duhe ijambo bwana Juvenal Musine nk'umuhinzi ukuriye uru rugaga Imbaraga. Ndabona rwose n'imyaka yawe igaragaza ko ushobora kuba umaze iminsi mu bijyanye n'ubuhinzi. Iyo bavuze ubuhinzi ndumburabutaka nk'umuntu ukibyumva bwa mbere wamusobanura ko ari ubuhinzi bukora bute buteye gute? Murakoze cyane. Mu byukuri iyo tuvuga reka ngorore gato ya kare. Yego nta kibazo koko ntabwo njye wundi ndi umuhinzi ndi umukozi. Okay. Umuryango w'abahinzi n'aborozi wo mu Rwanda Imbaraga ugira abanyamuryango b'abahinzi n'ibyo n'aborozi ukagira n'abakozi. Ewe ntabwo uri umuhinzi ariko uri umworozi. Ndi umuhinzi ariko mbagira inama nk'umukozi. Okay. Nicyo nshinzwe, ndi program manager, cyangwa nshinzwe za gahunda. Tukaba dufite abakozi bagera kuri 50 bari mu gihugu hirya no hino mu ntara zitandukanye na hano kuri headquarters i Kigali. Abo ntabwo ari abahinzi, nabo ni abakozi. Ni abakozi rwose n'abatekinisiye, harimo abashinzwe finance, abashinzwe ibintu bitandukanye rwose. Tukiraho se kuki mwiyise abahinzi Imbaraga kugira dukomeze? Kwitwa Imbaraga biva ku ijambo ry'icyongereza cyangwa igifaransa ngo ni yo fera force. Iyo dushyize imbaraga zacu hamwe, iyo twishyize hamwe imbaraga zacu ziriyongera, tugira imbaraga kurusha iyo dufatanyije. Nibyo hava rero ijambo ry'imbaraga. Ngo aho ngaha mu Mbaraga wenda tutaraza ku bikorwa byanyu cyangwa se tutaraza kuri ubu buhinzi ndumburabutaka, harimo abakozi ndetse n'abahinzi bose bo mu gihugu cyangwa mufite abo mukorana nabo bihariye? Twebwe dukorana n'abakozi n'abahinzi b'abanyamuryango, abashaka kuba abanyamuryango. Burya association yose icyo igira abanyamuryango abantu babyishaki babyihitiyemo. Dufite abanyamuryango rero bagera ku 32 bari mu turere 26 tugize u Rwanda kuri 30. Aho tutari ni aha ngaha mu mujyi wa Kigali, na hariya muri Kamonyi ntabwo turabona y'abanyamuryango, ariko ahandi hose turahakora. Kubera iki Kamonyi kandi naho hakorerwa ubuhinzi? Kenshi uko nagiye mbibona mu Mbaraga, abantu bagiye basaba ko abanyamuryango byaterwaga n'imishinga twabaga tuhakorera, noneho ikabakurura bagahera ko bakamenya ko Imbaraga iriho n'ukuntu ikora, bakifuza no kuba umunyamuryango. Urakoze cyane Juvenal Musine kuba wenda utangiye utubwira iby'Imbaraga, ariko reka tuze no kuri ubuhinzi ndumburabutaka. Bukora bute, ni bwo kuki? Murakoze cyane. Kuri ubuhinzi ndumburabutaka rero mu by'ukuri ntabwo ari umwihariko navuga ngo ni bishya, birasanzwe, ariko ntabwo abantu bari bajyaga babishishikarizwa cyane nko muri iki gihe. Aricyo kiganiro kitwicaje ngaho uyu munsi. Uti birava kuki rero? Birava cyane yuko muri iki gihe amafumbire ya kizungu, amafumbire mvaruganda dukunze gukoresha cyane mu Rwanda, hariho na policy yo ya promoting yo kuyateza imbere, kuyashyigikira kwinjiza amafumbire mvaruganda mu Rwanda kugira ngo umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi muri rusange bwunguke cyangwa se bwaguke cyane bununguke. Ariko ntabwo ari amafumbire ya kizungu akoreshwa yonyine, habaho n'ifumbire y'imborera, habaho no gukoresha amase, habaho no gukoresha ibishingwe. Ibyo byose ugasanga byo ntitubireba cyane, ntitubiha nk'imbaraga. Ndavuga mu rwego rw'amastrategi rw'ingamba ku rwego rw'igihugu tugashyira imbere cyane z'ikizungu, ni byiza. Ariko noneho ikibazo cy'uyu munsi, aya mafumbire ya kizungu arahenda. Aya mafumbire mvaruganda ibiciro byarazamutse, naho leta ishyiramo smart nkunganire
ni byiza rwose kwishyira mu nkunganire leta ariko ubu yugiye mu cyaro usanga ikiro kigeze ku 1500 2000 cya NPK imbuto harahugera mu cyaro za Nyaruguru hari ugasanga ibigo yageze ku 3000 no tukavuga tuti kubiciro bigenda bizamuka bya amafumbire mva ruganda kuberane nibibazo mu rwego mpuzamahanga bihari uko twakuraga amafumbire hanze siko tukiyabona ubu ngu ibiciro byari kubye noneho reka dushakire ibisubizo iwacu niko gutekereza kuri umushinga twita umushinga ugamije kumese kurumbura ubutaka no gufata neza ibidukikije yego urakoze cyane bwana Juvenal Musine icyo turaza kukigerekaho mu buryo bwihariye reka tuse kuri madame Claudette Imanishimwe waturutse mu kigo SNV by'umwihariko wenda mu gutangira ikiganiro nshobora kuba wenda nibeshye umwanya wawe ariko ndakeka bifitanye isano yuko mukora mu mushinga ugamije guteza imbere ubuhinzi ndumburabutaka hano mu Rwanda nibeshye oya nibyo koko ndu mukozi wa SNV mu mushinga wihariye uteza imbere ubuhinzi ndumburabutaka yego nkuko narimbaje mugenzi wawe iyo tuvuze ubuhinzi ndumburabutaka twabonye hashize igihe mubishyira mu bikorwa mufasha n'aba bahinzi cyangwa se n'imiryango y'abahinzi hano mu Rwanda kuki mwahise mu Rwanda na Kenya twabonye biri gukorerwa mu Rwanda no muri Kenya okay murakoze cyane no mushinga koko uri gukorera mu Rwanda no muri Kenya mu buryo bwa SNV dufite uburyo dukorana n'abantu w'abaterankunga batandukanye yego umushinga rero tuwandika SNV yasanze ibyo bibazo bihuriweho ni no muri Kenya no mu Rwanda muri utwo turere tw'uburengerazuba yego hari ibibazo byihariye by'ubutaka bwagiye bwangirika cyane ari ukuba bwaragize ubusharire ariko hakiyongeraho no gutwarwa cyane aho rero ni uduce navuga ngo duhuje ibibazo yaba mu burengerazuba bw'u Rwanda ndetse no muri Kenya akaba rero hariho ubwo buryo ubuhinzi ndumbura butaka no kurengera ibidukikije kugira ngo bubashe kongera kugarurira umwimerere ubutaka bwo muri utwo turere none niba numvishe ibyo bwana Musine yakomojeho yavuze ko wenda ari ukugira ngo habeho kunganira amafumbire mva ruganda cyane cyane ko akomeje kugenda ibiciro byayo bizamuka bikagora abahinzi namwe niko mubibona yego nibyo by'umwihariko ari kuhagi hagaragara ko ubutaka ahantu henshi bugaragara nk'uburimo gusharira ubusharire bugenda bwiyongera bityo rero muri uko kuzamuka harimo n'ibindi bibazo bituruka kwikoreshwa nabi ry'amafumbire yego kwikoreshwa nabi ry'amafumbire rero bigatuma ubutaka bwongera ubusharire kubera ibinyabutabire bigenda bizamo aho rero no kuvuga ngo abahinzi bagiye bibagirwa uburyo bwiza bwo kugira ngo niba bagiye gutera iyo fumbire y'imborera bayivangemo n'imvaruganda bagiye gutera imvaruganda bibuke kuvangamo imborera ugasanga bagiye babyibagirwa ahandi ugasanga hari isuri iraza igatwara ubutaka niyo mpamvu rero tuvuga ngo nubwo ifumbire mvaruganda irahari irimo no gukoreshwa ni na nziza ariko none abahinzi bakongera kwibuka bwa buryo bwa kera bwa gakondo bwagiye gukoreshwa kugira ngo ubutaka bwacu bugarukane umwimerere amafumbire yarahenze nibyo ariko n'abahinzi ubwabo bagiye bagaragaza uburyo bwo kudakoresha neza ayo mafumbire aho rero niho umushinga waziye kugira ngo ubafashe kongera kwibuka bwa buhinzi bw'umwimerere babuvangamo n'ubu bugenda buza bw'amafumbire cyangwa se n'imiti ariko badatakaje umwimerere wabo bari basanganywe None tugaruka kuri bwana Musine Juvenal nibyo koko ubuhinzi murimo muragerageza gushishikariza abanyarwanda kwinjira muri ubuhinzi ndumbura butaka akomoje ku kintu cyitwa kurengera ibidukikije ni gute ubu buhinzi ndumbura butaka burengera ibidukikije murakoze cyane harimo uburyo bwinshi yego hariho ubundi dukunze muri za technique niba mwarazi muri nama yabaye kuri Marioti mu cyumweru gishize batanze nk'ingero yuko uhinze nk'igihingwa ukagisarura yego wahinga ibigori wahinga ibishyimbo ntabwo wongera gusubizamo cya gihingwa kubera ko iyo ushubijemo kica ubutaka gute niba cyaragize indwara muri sezo ya mbere ukagisubiza inshuro ya kabiri za ndwara zigera gute ziyongera na ya myunyu mu butaka ikenerwa kugira ngo cya gihingwa gitange umusaruro ushimishije ubwa mbere wagize kiba cyagukambuye nizo mpamvu muri za recommendation cyangwa se mu byo dukora muri programu ari kugira ngo tugire isimburanya bihingwa ryiza rinoze
crop rotation nimwe muri strategies zi regenerative agriculture iki kintu nkivuzeho kubera yuko yurebye nko mu majyaruguru dukunze gukorera bakunze guhinga ibirayi iyo abantu bavuye nk'imi Kigali bakajya gukodesha imirima y'ibirayi agahinga season ya mbere yo mu kwa 9 kugeza mu kwezi kwa mbere akaba yarahinze ibirayi yabisarura mu kwezi kwa kabiri kuko yabonye ko byunguka cyane akongera gasubizamo ibirayi ubwo ngubwo abatwiciye ubutaka kuko indwara n'indwara ziriyongera ya myunyu ituma bya birayi bikura irongere igashira none tukavuga tuti ese leta nta kintu kwiye gukora kugira ngo ndavuga nk'amabwiriza no gukwikirana aba bantu bose bafite ibihingwa nko kuri season A kugira ngo muri B ntibazongere basubize mu bya bihingwa kubera yuko bitwikira bituma ubutaka bwacu busaza vuba bugunduka icyo ni kimwe crop rotation icyakabiri ni cyakindi cyo gukoresha rero gusasira ibihingwa ukageraho ibyatsi hejuru nkakure basasira makao cyangwa se basasira urutoki buriya no mubi no nimboga ni bindi bihingo bikunze gukura bikajya hejuru ushobora kubisasira ugakoresha ibyatsi biboze cyangwa se bikiri bitoto kugira ngo bya byatsi bihakize bifate amazi ntihabisure nkuko mugenzi wange yabivuze ikindi mu butaka hagumemo ubukonje ushobora no kuvanga ibihingwa iby'ibiti n'imyaka biratwivuga bya agroforestry ibiti cyane cyane dukunze gupromotinga muri zi programu zacu ni ibiti biribwa byera imbuto kugira ngo bitange ifumbire ku bibabi ariko byere n'imbuto zitunga abantu barwanye ikibazo cy'imirire mibi cyangwa se bashobora ko bagurisha neza n'imbuto babona amafaranga rero hariho technique nyinshi cyane iri jambo rya regenerative agriculture cyangwa se ubuhinzi ndumburabutaka ni ijambo rigaririmo ingamba nyinshi ibintu byinshi cyane urakoze cyane nawe bwana Juvenal Musine Claudette Imanishimwe by'umwihariko twabonye uyu mushinga umaze igihe nkuko nabivuze kuva igihe watangiriye murabona ari umusaruro gutanga mu buryo bufatika yego hari umusaruro uri gutanga kuko twatangiye duhugura abahinzi kugira ngo bashyire mu bikorwa izo tekinike zitandukanye hari ibyo Musine yaramaze kutubwira gusimburanya imyaka gutwikira ubutaka kugabanya guhungabanya ubutaka gutera ibiti bivangwa n'imyaka ndetse no gukora uburyo bukomatanyije bwo kurwanya indwara n'ibyonyi mu bihingwa izo tekinike zose rero uzegeranya mu murima wawe niko ko umuhinzi abona inyungu kugitiki kuko ubutaka bwarabusigasira ejo neje bundi akakomeza kubuhinga bikire rwa butaka bufite umwimerere ikindi cyakabiri no kuvuga ngo iya bashije gutuma ubutaka bwe busubirana wa mwimerere n'umusaruro uvamo abari mwiza niba butabashije kugira ubusharire bwakomeza bukamu umusaruro mwiza nazandwara bituma adatera imiti myinshi yakoze uburyo bukomatanyijwe kurwanya indwara n'ibyonyi bigatuma anashora makeye ashoye makeya akoresha neza amafumbire agashora makeya akoresha neza uburyo bwo kurwanya indwara n'ibyonyi bityo ugasanga hari icyo yungutse nk'umuhinzi ku giti cye icyo gihe rero ku bahinzi batoya tubashishikariza kubungabunga ubutaka bwabo kuko nibwo afite nibwo ahinga kuri nosezo no kuyikurikiyeho ntafite aho uburyo araza umurima we nibwo abunda azahora akoresha riri kiza nuko abukoresha neza ejo nijoro ndagakomeza kubuhinga bukira ubutaka bufite umwimerere Ni Claudette Imanishimwe waturutse mu kigo SNV tukaba kandi turi kumwe na Juvenal Musine akaba ari umukozi mu kigo Imbaraga gihurije hamwe abahinzi n'aborozi hano mu Rwanda ikiganiro ni special report turagaruka mukanya 104.1 Power FM special report a deeper look at stories making headlines